ubushakashatsi buri recent bwa vuba hangaha bwakozwe n'abanyamerika abanyeshuri hari umugabo wabwanditse witwa Black Jeremy n'umwongereza yavuze ko umuntu wa mbere n'amagufwa ya mbere bagendeye ku byamenyetso byose barangije bagendera kuri mitochondria. Mitochondria ni ADN iba mu bakobwa mu bagore gusa igenderekanwa basanga umuntu wa mbere umudamu wa mbere witwa Eva n'umugabo we ngo barabanyanduga bo mu Rwanda. Ubwo nibwo bwavuga buri recent bwa nyuma buri final Eva nadamu barabanyenduga intarya induga ni bice bya Cyangugu oya bya Gitarama na Ntuza Gitarama na za Nyamagabe na Ruhango ariko byumva ubwo za Cyangugu ho niho yaremewe ariko urumva siho yagumye uriko ko ningo byadene bigeze kugiye gute kwirukanwamo ngo baze burasirazuba bwayo sibyo baze muri bino bice ubwo niho basanze amagufwa yangaho nyuma bamaze kuva muri Edeni ngo byadene yabaga Cyangugu none Cyangugu iwanyu na Nyamasheke iwanyu hari ni muri Edeni kabisa ni basanga abanyacyangugu usanga aho buhanuzi bwo bukaze ibintu by'ubwuka tuba turegeye niko oya bana najye tuzabikora ubushakashatsi turebe yego rero bwo narimo mvuga ko ubungubu Imana itubwira yuko ingubyi Edeni yahoze hano tari kuri muhumure nzabaha ibimenyetso yego sibyo nzabaha ibimenyetso ubwo rero 2013 umukuru w'igihugu ati mwari muzi ko abantu bose bakomoka hano Imana ati ntabwo wumva ibyo nababwiye tangira ukora ubushakashatsi yego nzakuyobora sowe umukuru w'igihugu yavuze ngo ntimutangazwe rigana ko abazungu ngo baragiye iyo ngiyo bahindura impu zirahinduka kubera ntuzo zitandukanye ariko bose bakomoka za fenomene zitandukanye ariko bose hano niho bakomoka ati buryo bagarutse hano niyo baje ngo kugira gute no gutwigisha ati burya baje mu rugo baje mu rugo bagarutse aho baturutse ahitabwira urubyiruko mufata inshingano zo gukurikirana mu mateka no kuyamenya ndavuga rero uwo mwuka cyangwa se iryo jambo ry'ubuhanuzi uvuze ndaryakiriye none mbere yuko abivuga mbere yuko hari cyo rusanzwe ubiziho nakubwiye nicyo nakubwiye ibi nkubwira sinabivuga ku ba certificate n'abandi bandi ngiye n'isanzwe mfite amakuru yuko ingobyi Edeni iri hano goferu uri kumva noneho uri kumva hanyuma umwuzure umaze kuba inkuru yagiye iruhukira muri Ararati Apotre Gitwaza yavuze urugero rw'ubushakashatsi bwavumbuye ko igufa ry'umuntu wa mbere ryavumbuwe muri Afurika avuga ko uwo muntu ari Adamu nubwo abanyaburayi bigishije bakanga kumwita Adamu ako kantu keza urumva aha yagize ati igufa ry'umuntu wa mbere ryavuye muri Afurika kandi uwo muntu yari Adamu ariko bamwise ngo ni Australopithèque banga kumwita Adamu kugira ngo batujijishe ikindi yashingiye ahamya ko ingobyi ya Edeni yari iri muri Afurika nuko abimukira ba mbere bavugwa muri Bibiliya bavuye muri Afurika bajya ku yindi migabane urumve aka kantu karakomeye gawe na muve wavugaga ati kwimuka kwa mbere kwabaye he si muri Afurika abantu ba mbere bavuye muri Afurika bajya iburasirazuba Bibiliya irabivuga ngo baba ni Murodi bajya i Babuloni bavuye muri Afurika yongeye gushingira kuri zahabu zivugwa muri iri somo rya Bibiliya avuga ko i Burayi nta zahabu zihaba. Inshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumenyere ko tubigira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabaje kuganira nabo murabona ko twicaranye n'umutumirwa wacu si mushyashya ku Iyobokamana n'umuntu dusanzwe dukorana ibiganiro mu buryo butandukanye aniwe rero tugiye kuganira cyo koze tumugaruye nyuma y'igihe kirekire ataraherutse Pastor wiwe neza kandi urakomeye muraho neza Joel Iyobokamana muri rusange amakuru tumeze neza turashima Imana rwose Imana iraturinze yego ntabwo turi Iyobokamana gusa turi no kwihumure nziza cyane yego ukuntu dusigaye tugenda duhuza ibintu bikagenda neza cyane ndabibona wa mugabo ukomeye cyane rwose arahari niwe uri gukontorora ibintu by'ubuhanga bw'ibyuma uyu ni umutekinisiye rero akora amafirigo bya hatari no muhanga ngo akora amafirigo televiziyo biru byose bijyanye n'ibyo ibikoresho byo mu nzu kongerateri
bintu byose nk'ibyo. Hari n'ibi business biri guhindura isi y'aho ngaho mu isi ubona asigaye arimo. Umugabo arakomeye cyane. Narakomeye rwose, ni umututarafu. Kuba uri kumwe nawe kabisa ni umuteti. Niko uri kumwe nawe warizigamiye. Yego nawe rero tuba turi kumwe nyine tugenda tubijyanamo neza. Pastor rero batangira wibwira abantu badukurikiye rero. Abantu uretse bambonye bushya kuri televiziyo zanyu. Nitwa Christophe Sebanani. Sanze ndumwanditsi w'ibitabo. Nibyo. Mwanditsi w'ibitabo. Azi kwandika ibitabo bya kuri 5. Harimo harimo igitabo cya leadership. Yego. Miyoborere. Kimiyoborere. Kivuga ngo ubuyobozi bunogeye Afurika ku mu Cyongereza. Ubuyobozi bunogeye Afurika cyangwa se bukuriye Afurika. Yego. Igitabo cya leadership nanditse, hanyuma igitabo cy'imyemerere. Imyemerere. Yego. Ni ubushakashatsi ku myemerere akoze cyitwa Imana y'ukuri n'Imana y'iki gihe. Ijambo ngende no kwivugaho iki gihe yamaze abantu. Imana y'iki gihe. Nuko atari byo tugiye kuganira ariko tuzabishakira umwanya. Imana y'ukuri n'Imana y'iki gihe. Cya gitabo kirakomeye. Buriya kantu ngeze kuvugaho. Nk'akantu gatoya ko cya gitabo kirahishuka. Yego. Cya gitabo ni nkivuga ubu nka kironci nka kivuga ejo we. Muzitega ibizaba, hazaba n'amakuba kuri bamwe. Bari bamaze imyaka n'imyaka bicaye mu kintu bita ngo basenga Imana. Ariko iyo Mana nituyihishura tukayivuga tukayerekana haza ibibazo. Ese ubwo hanyuma akaza n'Imana y'ukuri rero. Ese wenda Imana y'iki ubu hari abantu none basenga Imana bazi ko ari y'ukuri kandi ari y'iki gihe. Cyane rwose. Abantu basenga iyo Mana y'iki gihe ari we Satani cyangwa se Imana y'ikinyoma. Ni Imana ikomeye Bibiliya nayo. Iravuga se kanakora. Daniel yavuze ngo iyo Mana ngo banabasekuza bajye bayisenga batayizi, kandi ngo abazayiyoboka izabaha n'ibihugu n'imigi. Izabaha kwamamara. Ikora ibintu n'ibitangaza bikomeye. Ni Imana igeze no kubwira Yesu ati nsenga. Nusenga rwose ukandamye. Ndaguhereza. Ndagugabe rwose ushaka. Kuko ishaka gusengwa no mutima wawe. Yaciwe mu ijoro Satani izivuga ngo mwisi nzashaka uburyo nasengwa. Yego. Na Yesu aje mwisi yabwiye bano ngo mwe musenga ikintu mutazi. Mwego musenga ikintu mutazi. So rero icyo gitabo ni igitabo gicukumbuye imyemerere, ariko harimo Imana y'ukuri. Imana y'ukuri ndayigaragaza. Ni igitabo cyo gikomeye kizahindura ibintu umunsi cyamenyekanye. Kandi ndi gufata ingamba yuko kuko ni igihe ndi gufata ingamba ko icyo gitabo ibirimo cyamenyekana, iranyagwa ikamenyekana ko imaze abantu. Ni Imana y'iki gihe. Irabamaze. Abantu bari gupfa batazi icyo bazira. Abenshi ni abakozi b'Imana y'iki gihe. Abenshi nabayo rwose. Iraguhamagara, ikakwimika, ikaguha izina, ikaguha amafaranga, ikaguha amavuta, ikaguha izina muri society. Ni bitangaza n'ubuhanuzi. Uti Yesu ikora mu nzego zitandukanye, no mu mico itandukanye, no mu madini atandukanye, ariko ikibazo gikomeye nuko no mu madini ya Gikristo, mu idini rya Gikristo nayo irimo. Aribo Yesu yavuze ngo hari igihe nzavuga ngo ibyo mwakoraga byose sinigeze kubamenya. Uri kumva? Ntabwo azavuga ngo nyuma mwakoze ibyaha muragwa, oya sinigeze kubamenya. Ukibaza rero ngo nimba ari sinigeze kubamenya, ubwo ngubwo bahamagawe nande? Yego. Rero ni ibintu nagiye nsobanura mu buryo burambuye. Ubwo rero hari ikindi gitabo nacyo cyitwa umukristo n'itorero. Umukristo n'itorero. Yego. Sibyo? Itorero ni iki? Umukristo agomba kuba gute mu itorero? Nicyo gitabo gikomeye kabisa cyo kigufata neza. None ntube mu bidini ukaba umukristo n'itorero. Ni igitabo cyiza cyane. Hanyuma hakaba rero ikindi nacyo gihuza amateka n'imyemerere, ari nacyo ubu kigezweho cyane kino mu ndimi zitandukanye, cyitwa ubwiru bw'ingobyi ya Edeni n'urubyaro rwa Aburahamu mu Rwanda. Iki rero nacyo nshaka dukora introduction yacyo. Yego. Kino gitabo ndashaka nacyo nyujijemo amaso, bituma ngambirira yuko tuzagikoramo ama episode. Nyine ukagidusobanurira ubwiru bw'ingobyi ya Edeni. Yego. N'urubyaro rwa Aburahamu mu Rwanda. Iyo titre yonyine y'icyo gitabo
rwose ama episode tuzayakora umuntu wese ahita aba interested. Uranyemerera banze somera abantu gatoya kuri introduction y'iki gitabo. Noneho abariho nza sasa rero tuganira iki kiganiro cya mbere ni nk'intangiriro rwose yo kuvuga kuri iki gitabo. Yego. Umwanditsi w'ibitabo akaba n'umushakashatsi ku myemerere n'amateka Sebanani Christophe utuye mu mujyi wa Kigali niwe wanditse igitabo cyitwa Ubwiru bw'ingobyi ya Edeni n'urubyaro rwa Aburahamu mu Rwanda. Sebanani Christophe avuga ko igitekerezo cyo kwandika iki gitabo yagikuye ku ijambo nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yavuze kuwa 30 Kamena mu mwaka wa 2013 ubwo yahuraga n'urubyiruko muri gahunda ya YAF Connect Dialogue yabereye muri Serena Hotel. Mu ijambo rye Perezida Paul Kagame yavuze ko inkomoko y'abantu bose bo mu bihugu byose no mu moko yose ni hano iwacu. Icyo gihe Perezida Repubulika yahamagariye urubyiruko kugira icyo rukora ku mateka y'igihugu no gufata inshingano kuri yo. Ni kuri iryo jambo Sebanani yakuye igitekerezo cyo gutangira ubushakashatsi yashyize muri iki gitabo. Reka wenda tube tugarukiye aha ngaha. Ikibazo cya mbere nari kubaza ngo igitekerezo cyo kwandika igitabo cyitwa Ubwiru bw'ingobyi ya Edeni n'urubyaro rwa Aburahamu mu Rwanda cyaturutse, ariko hano muri iyi ntangiriro uracyumvishe byaturutse ku ijambo ry'umukuru w'igihugu. Bura rero ahantu hano kuyobokamana. Yego. Urabizi nyine ini televiziyo y'Iyobokamana. Sibyo? Yego. Ko tuvuga byose kandi tuzanavuga byose. Urabona iki gitabo kuva namara kucyandika kiri kugira kinyura mu nzego zitandukanye. Uri kumva? Yego. Rero Joel kiri kunyura mu bashakashatsi sibyo? B'amateka y'isi, amateka y'u Rwanda. Uri kumva? Rero ibyo bakimbazaho iki gitabo cyananyuze kuri televiziyo y'igihugu y'u Rwanda cyane cyo kiganiro n'ibindi binyamakuru biri kukishaka. Urumva mu by'ukuri ko iyo mpageze ne kugisobanura kuri hari ibyo ntavuge ko navugira hano. Nibyo uko hano ni kwibokamana nibiko bimeze ni hano twisanzura byose. Sibyo? Rero Joel gutangira kwandika igitabo byo byaje muri iyo mpamvu uvuze ngiye no kuvugaho. Ariko mbere yaho Joel nk'abantu dusenga burya Imana yajya itubwira ko hano mu Rwanda ari ngobyi ya Edeni. Sibyo? Ikabitubwira twari dufite amakuru nyuma ikatubwira ngo nzabaha ibimenyetso yuko ingobyi ya Edeni iri hano mu Rwanda. Ako no kumvise yabivugaga mu buhanuzi. Twe turasenga Imana ikatubwira ya Mana y'ukuri ariko atari muri iki gihe kuko iki gihe ni nayo yatumye ingobyi ya Edeni ihishwa ikoresheje abakozi bayo n'amateka nayo n'abanyaburayi. Sinzi nimba wibuka abantu bize amateka inama ya Berlin sibyo yo kugabanya Afurika. Uriya Bismarck chancelier w'Ubudage yaravuze ngo ibidukoze byose ibingibi bidukoze byo kwigabanya Afurika no kwicamo ibice no kwikoloniza no kugira gute. Yaravuze ngo tubikoze mu izina ry'Imana ikomeye. Sibyo? Ntabwo yavuze ngo turabipanze nk'abanyafurika rero tugiye ku yabaye nka kumwe Goliath yabwiye Dawidi ngo uneye mu izina ry'Imana yawe nanjye nguteye mu izina ry'Imana zacu. Bismarck nawe yavuze ngo ibi tubikoze mu izina ry'Imana yabo nyine. Yego yabo. Rero inge mvuga yuko impamvu jewe nzana realite zose. So rero nayimvuze nti Imana y'ukuri hari amakuru ajya giduha. Buri abantu bumva ngo hari ububyutse buzaza mu Rwanda sibyo Joel? Uhindura Afurika, uhindura isi sibyo? Kandi nyawo na amakuru azwi n'abantu ku isi yose. Abashinwa hari groupe y'abantu bahari mu za Amerika zuko kino gihugu cy'u Rwanda harimo itara, harimo igicaniro, harimo urumuri uzamurika rukamurika isi yose. None rero ubu ngubu Imana itubwira yuko ingobyi ya Edeni yahoze hano. Tari kuri muhumure nzabaha ibimenyetso. Yego. Sibyo? Nzabaha ibimenyetso. Ubwo rero 2013 umukuru w'igihugu ati
mwari muzi ko abantu bose bakomoka hano. Aha, Imana ati ntabwo wumva ibyo nababwiye, tangira ukora ubushakashatsi. Yego. Nzakuyobora. Jowe. Umukuru w'igihugu yavuze ngo ntimutangazwe rigana ko abazungu ngo baragiye iyo ngiyo bahindura impu zirahinduka kubera intuzo zitandukanye, rwose bakomoka za fenomene zitandukanye, ariko bose hano niho bakomoka. Ati buryo bagarutse hano niyo baje ngo kugira gute no gutwigisha, ati burya baje mu rugo, baje mu rugo bagarutse aho baturutse. Ahita abwira urubyiruko mufate inshingano zo gukurikirana amateka no kuyamenya. Ndavuga rero uwo mwuka cyangwa se iryo jambo ry'ubuhanuzi uvuze ndaryakiriye. None mbere yuko abivuga, mbere yuko hari icyo wari usanzwe ubiziho, nakubwiye nicyo nakubwiye. Ibi nkubwira sinabivuga ku ba scientifique n'abandi bandi. Ngiye nsanzwe mfite amakuru yuko ingobyi ya Eden iri hano, ariko tutarabona bya bimenyetso yatubwiye ngo izaduha. Perezida wa Repubulika bivuze navuga gihe cy'ikimenyetso cya mbere. Ikimenyetso cya mbere. Yego. Ubu rero nkuko avuze ati mujye mu gushakashaka. Reka tujye gushakashaka sasa. Hanyuma rero ubwo twinjira mu bushakashatsi rero. Yego, nicyo ngiye kukubaza, warashakashatse ubona iki cyangwa umenye iki? Reka nkubwire ejo, burya nta bushakashatsi bwiza wo ko kujya mu bushakashatsi umwuka arakuyoboye. Yego. Agiye ashaka kuzana amadone, sibyo? Akakuzana ibitabo bikwiriye, sibyo? Yes. Akakuzana ibitabo bikwiriye, akaguha abantu bakwiriye, akakujyana ahantu bakwiriye, bikarangira ubonye amateka ari authentique. Yego. Ubwo naje gukora ubushakashatsi kuko nsanga ingobyi ya Eden kera yahoze hano, n'umuntu wa mbere yahoze hano. Sanga ibyo ngibyo binyuranye wenda se n'amateka twari tumaze iminsi dufite, nibyo twagiye twiga za teoloji rayize buriya. Teoloji n'amateka yose atafata Eden ngo akirokariza hariya muri mu burasirazuba bw'isi, muri Iran harya muri Iraq, muri za Mesopotamia kera, muri Iraq hariya, sibyo? Noneho bakavuga yuko niho umuntu ngo yakomotse nyine ari we Adamu. Kandi nanone amateka ya scientifique n'ibyo twiga amashuri bikavuga yuko Afrika ariyo berceau de l'humanité. C'est comme bikomeye kumva bi controverse. Ese ninde uri mukuri? None kuko ibiri scientifique byo bafite za archéologie, bafite ibimenyetso yuko umuntu wa mbere yakomotse hano muri kano karere. Gusa babanje kujya bibashya mbere babanje kuvuga ngo umuntu wa mbere akomoka ngo muri Ethiopia, muri Tanzania, witwa Risi, le squelette le plus ancien de l'homme. Ndibiko oyenda mwema mufite amakuru y'ejo rero. Ubwo nyine ndikuva ubunzanya amateka twize. Ayo ntaga mwize. Nanyura mu binyamakuru mujya mutora hano hanze ku bitari scientifique. Umuntu wa mbere baraba ba Homo sapiens avuga yuko nyina akomoka mu ntuza muri Ethiopia, witwa Risi. Uri kumva? Yego. Nyuma rero buri abashakashatsi bagiye ubushakashatsi bwagiye buhindagurika. Nasubona umuntu wa mbere Adamu. Nyuma rero baza ko uwo bavuga ashobora kuba ari Adamu, ariko biriya byuma bakoresha za carbone 14 na za fluorine n'ubundi bushakashatsi bakoresha mu bisigaratongo, hari igihe zibereka ngo imyaka za miliyari, ariko nagiye gisobanura muri icyo gitabo impamvu bamwe bagiye babona za miliyari imyaka, kandi biri kavuga yuko umuntu amaze imyaka 6,000 kuva yaremwe. So rero icyo kintu cyitwa scientifique, yewe na biriya bya Darwin bivuga ngo umuntu ngo ni par evolution yaturutse ngo ku nkende n'ibiki, nabyo nagiye mbishakisha rero za science yose abayishaka. Ko kino gitabo nabyo ni igitabo cy'amateka, sibyo? Ya amateka ya science n'amateka Bibiliya yavuze. Ndagiye njya mu buryo bwa science, nabwo rero babashakashatsi bose uko bavuze ku isi yaremwe nuko umuntu yaje, nangwa bavuga ngo umuntu ngo isi yakomotse mwigi ryamenetse, ibyo ngibyo byose nabikiza aho ngaho. None rero ubushakashatsi cyo ndi kuvuga bw'isi bwa science akenshi bwaje buhinduka, sibyo? Rero umuntu wa mbere bavuga ko yari Risi yo muri Ethiopia. Nyuma ubundi bushakashatsi buza kuvuga yuko ari wo muri Tanzania. Amagufwa ya mbere abanyo hehe? Muri Tanzania. Bivuye muri Ethiopia bijye muri Tanzania. Nyuma rero ubushakashatsi buri recent bwavuba hangaha bwakozwe n'abanyamerika, abanyeshuri. Hari umugabo wabwanditse witwa Black Jeremy n'umwongereza, yavuze ko umuntu wa mbere n'amagufwa ya mbere bagendeye ku byamenyetso byose, barangije bagendera kuri mitochondria. Mitochondria ni ADN iba mu bakobwa mu bagore gusa, igendereka ngo basanga umuntu wa mbere, umudamu wa mbere witwa Eva n'umugabo we ngo barabanyanduga bo mu Rwanda. Ubwo nibwo bwavuga buri recent bwa nyuma buri final
Eva na Adamu barabanyenduga intarya induga ni induga niba bice bya Cyangugu oya bya Gitarama na Ntuza bya Gitarama na za Nyamagabe na Ruhango ariko narabyumva ubwo za Cyangugu ho niho yaremewe ariko urumva siho yagumye uriko ko ningo bya Edeni bigeze kugiye gute kwirukanwamo ngo baze burasirazuba bwayo sibyo baze muri bino bice ubwo niho basanze amagufwa ngaho nyuma bamaze kuva muri Edeni ingo bya Edeni yabaga Cyangugu noneho Cyangugu iwanyu na Nyamasheke iwanyu hariya ni muri Edeni kabisa asanga abanyacyangugu gusanga abo bahanuzi bo bukaze ibintu by'umwuka tuba turengeye niko abana njye tuzabikora ubushakashatsi turebe yego rero ubwo narimo mvuga ko mu by'ukuri benshi bavuga Tanzania n'iki sibyo ikindi ntangiye kubivuga ngira ngo igitabo kinini cy'Imana kuri Imana y'iki gihe ngeze kwandika avuga yuko Imana y'iki gihe nibyo yagiye ikora hamwe no kubya amateka icyo gitabo mu 2020 nagisoreye ku Iyobokamana TV ndi kumwe na Bikemu niho twakoze ikano cya mbere yego ubwo rero hashize iminsi nibwo abantu bumvise ngo mu Burundi ngo president waho yavuze ngo Edeni baga mu Burundi yabyo nawe yarabivuze ndavuga rero uwo muntu ibyo yavuze ashobora kuba yimeze tubivuga kandi byaba ari nabyo kuko kera Burundi nibwo abagaho Burundi n'urundi Rwanda sibyo kandi koko Edeni mbere house yarahageraga mu Burundi house ari muri Edeni ariko ingobyi yayo ingobyi yego yabakara muri Nyungwe mu Rwanda muri Nyungwe hari house za Masisi hari mu Rwanda kera hari muri Edeni kera haraza amase hari muri Edeni kera Burundi bwa Edeni kera Edeni ho karakare kanini yego ariko ingobyi yaho handi haturuka yasoka imwe rwaruzi rumwe bigabanyamo imigezi ine rwo rwari hehe rwari mu Rwanda yego aha none se icyo umuntu wenda yakwibaza ubwo bushakashatsi rero buravuga ati Adamu na Eva nyine n'abanyarwanda none bihura gute n'amateka y'Abisiraheli kuko n'iki gitabo wavuze ngo kiravuga nyine ingobyi ya Edeni mu Rwanda n'Abaheburayo ububwire bw'ingobyi ya Edeni n'urubyaro rwa Aburahamu mu Rwanda urubyaro rwa Aburahamu ni bande bagera muri Isiraheli gute bavuye mu Rwanda ute byagenze gute ese nabo n'abanyarwanda bimeze gute umunsi bavuze ko dusa nka nyine nk'aba muri rusange ipica muri rusange iri nini sibyo inko kuba ishusho nini muri rusange ariko twemeye yuko igihe kizagera wenda se abantu bakunda gusoma ibyo ibitabo birahari cyaba ibitabo cy'ikinyarwanda icyongereza kirahari ngira ngo icyongereza cyo ngiki kirahari n'iki gifaransa kirahari uretse ko kizasohoka muri uku kwa munani cyangwa se mu kwa 9 ariko byo tuzabaha detaye ariko icyo nakubwira cyo nkuko rumbaje ati abo bahebura yose kandi none bahura n'u Rwanda gute yego icyo kibazo ngira ngo no kuri RTV barakimbaje ati se ingobyi twumviriya ibaho Aburahamu turamuzi n'urubyaro rwe rwiri kandi birahura n'u Rwanda gute ati bigoranye ariko nyine iyo umwanditse hari abajyanga bisobanura bo iyo urebye byagiye bigora abantu bura Joel nsoma ibitabo by'amateka y'u Rwanda inkomuko y'abanyarwanda n'iki ngira ngo ari kumenya exact abanyarwanda bakomoka hehe nabyo byagiye bigorana ubwabyo yego byagiye bigorana ikindi amateka y'Abisirayeli nayo yagiye agorana kuko abantu batayize neza ngo bamenye ibyayo sibyo ariko icyo nakubwira nuko mu Rwanda Adamu niho yaremewe nabantu za burya n'igihe cya Nowa niho bari Nowa nabo bari mu Rwanda yego sibyo hanyuma Nowa se ariko ubwo yayubatse yaragiye uri kumva nanjye kuza n'iby'inkuge inkuge nyine ubwo nayo wasanga no kuyubaka kwanza ubwo agito muri Nyungwe yabaye goferu uri kumva noneho uri kumva hanyuma umwuzure umaze kuba inkuge yagiye iruhukira muri Ararate muri Ararate yego ibyo biri biblique ni bibiliya ntabwo yari siyanse nubwo nyine akenshi na siyanse icyo tuzi nuko ku isi yabaye umwuzure umuvinga inkuge urayijyana uyivana aho yakorewe uyijyana ahandi hantu iruhukira he nyine basome bibiliya iruhukira muri Ararate imisozi ya Ararate rero ni hariya mu gace kako kaze uyu munsi rero hariya ni abantu bongeye gusa nkaho
bidevelopera sibyo nyuma ya Nowa nyine Nowa n'abana be batatu yego sibyo rero bajya kwidevelopa bamanutse muri kiriya nyine kiriya kibaya cya Shinari yego ariho nyine muri Mesopotamiya kera ari naho banza abahereye kuvuga ngo sibyo hari n'abavuga ngo research zikazaga yuko ngo amagufwa ngo ya mbere ngo wasanga yari hariya ibintu nk'ibyo ngibyo uri kumva ubwo bavuga rwa urugero rwa Nowa bagiye bapfira hariya ubwo rero muri Mesopotamiya ariyo Sama ya kera abantu bagenda biga mu mateka ngo niye civilisation ya mbere yabayeho ubundi yitwa civilisation sumerienne bivuze rero aho muri Sama ariho birayita ngo muri Shine yari nyuma y'umwuzure niho bagiye basa nka wongera kororokera abantu wa n'umuryango we n'abandi bandi iyo wize amateka nk'iki gitabo yagenerekana uriya mujyi buriya bwami bwa Sumeri Aburahamu yaratuye umujyi witwa Uri ya Sumeri y'Abakarudayi Uri ya Sumeri Uri nyine ya Sumeri ndabikubwira yego ntuza Nowa yaratuye umujyi wa Shurupake ni imijyi isa nkaho itegeranye n'abantu bahuraga kuko icyo gihe bari bakivwa n'ururimi rumwe narwo nzarurekana cya Kinyarwanda kuko indimi zitaratandukana no mu gitabo narabyerekanye ururimi bavugaga ni Kinyarwanda cyose umujyi yabuvinze umwuzure abaye inkuge yakorewe mu Rwanda iri hano inkuge ya Nowa ahitwa mu Rwanda ubu niho yakorewe iramuvinga ijya aho ngaho muri Ararati none mu Ararati rero abantu baza kongera kororoka rero bororokeye mu mujyi wa nuza mu wa Sumeri oya mu bwami bwa Sumeri muri Mesopotamiya n'ubundi none rero aho Mesopotamiya niho ubundi mu mateka civilisation yambi cyangwa se ni isirimuka mpindura mubere mu Kinyarwanda cyacu isirimuka mpindura mubere n'ibyo bita civilisation sibyo aho rero niho rwa rugero rwa Nowa sibyo harimo n'umwuzure kuwe nyine Aburahamu yego uri kumva Aburahamu rero yatuye mu mujyi wa Uri y'Abasumeri ariko Mose yandika Bibiliya yanditse Bibiliya hariya hatakitwa umujyi hatakitwa ubwami bwa Sumeri ahubwo Nebukadineza n'Ababuloni bari barahafashe hitwa mu Bakarudayi yari Babuloni Uri y'Abakarudayi yitwa Uri rero y'Abakarudayi bari barahafashe barahigaruriye no rero abafite ubwami bwaho iyo rero wigaruraga ubwami wahitaga ubyara izina ryawe yitwaga Uri Aburahamu haguruka yari Uri y'Abakarudayi ariko mbere yari Uri y'Abasumeri yego ni nkuko hari iwanyu umunsi cyitwa cyangwa ngo witwa haya ngo yitwa iki yitwa Nyamasheke cyangwa se Rusizi cyangwa ni wayibona sibyo ariko kera yitwaga yego ndabyumva nuko bimeze bitewe na ntuza birumvikana cyane Aburahamu burya yahagurutse muri Uri y'Abasumeri Aburahamu yego ariko nyine Mose wanditse agomba kubwira arangaje y'abari bari cyo gihe yuko ari muri Uri y'Abakarudayi so rero urumva icyo gihe Aburahamu rero yimuka urugendo yanyuzemo sibyo uzikugeze kuza muri Egiputa cyagenze ariteye uri kumva hanyuma kugenda ageze i Kanani umuryango urororoka ugira gute nyuma rero uza amakuba bagiye banyuramo sibyo cyaragize kugera ubwami bwa Isirayeli bucikamo ibice bibiri ubwami bw'amajyepfo n'ubwami bw'amajyaruguru muri 722 mbere ya Yezu Kristo hari umwami witwa Sarugoni mu mateka akaba ari we witwa muri Bibiliya ubwo ndaza kumwibuka neza sibyo yaje gufata Abisirayeli arabajyana nk'iminyago barashwiragira ajya ninde ni Nebuka ni oya ni nuza ni Nero ni oya ntago ari Nero nagiye mu byake kure kuko nagiye mu mateka yitwa Sarugoni mu mateka ariko yitwa Ndera uriya mwami ariko araza kuza ko nabyaretse mu hano byose uri kumva icyo gihe yabajyanye bavana rwose Abisirayeli barashwiragira abenshi banaje muri Afurika sibyo Abisirayeli benshi muri Afurika hari nk'umuryango wa Dani nibiwuranga uri hariya mu majyaruguru sibyo Dani umwisirayeli baje icyo gihe mu majyaruguru y'u Rwanda y'Afrika Afurika umunsi tuwe na 2 by'Abisirayeli abenshi rero baje mu cyagiye imiryango 10 nyine yanoza muri Isirayeli y'amajyaruguru icyo gihe yaje kugira yaje kuyijyana abandi baza muri Afurika icyo gihe ntuze y'amajyaruguru nyine buriya bwami bw'amajyaruguru nyuma y'urupfu rwa Salomo
yaje kubatuza abanyamahanga kumva abanyamahanga nimba ari banza ari Sharumenazari yego Sharumenazari ni oya ntago ari Sharumenazari sibyo icyo gihe yafashe abanyamahanga araza abatuza hehe abatuza muri abwa biga amajyaruguru sibyo ya Afrika oya ya Isirayeli ya Isirayeli nabwo se bwacitse mu bice bibiri yego akanshaka kukubwira aho ngaho abantu bose si ya Palestina harya bate bumva mu mateka banza ureka mubwire abantu uri bukacyage Yesu ajya kwaka umugore amazi yo kunywa umusamariya umusamariya uziko abisirayeli abayuda banengaga baki abasamariya babanengaga kubera ikirero kiragihe wa mwami sibyo yaragiye yazana abanyamahanga abatuza hehe hamwe hawo Isirayeli abandi baje muri Afrika abandi bashwiragiye abandi yabajyanye uburetwa abandi barakubititse none rero abanyamahanga yazanye sibyo yazanye nyuma bisere munye kubaje gutaha mu gihe cyose bari baratashye yego uri kumva none rero baje basangamo abanyamahanga baje niyo mpamvu abayuda babanengaga ati turi ibinyamahanga bituye iwacu cyajya amazi yavuze ngo amazi se ko mutunena wanywa amazi se yacu gute bariya rero nabo yarazanye b'abanyamahanga kuko nuza yarasenyutse hanyuma rero ikindi ubwami bw'amajyepfo bwari bugizwe n'inzu ya Yuda na Benjamin bo ntuzabatwaye Nebukadineza mu 540 kangahe nyuma bajya imyaka 70 gutyo ubwo rero izo nzira zose bagiye bacamo zitandukanye hari abisirayeli baje gutura inahangaha mu Rwanda bo kwa Aburahamu baza mu bice bitandukanye mu masiri mu kamendera mu mibereho atandukanye uko bageze inahangaha rero guhatura bane bazanye ubwami bw'inka sibyo niyo bazanye ubwami bw'ingoma niyo bazanye ibi birango tubona uwo munsi dufite bagiye inahangaha gusa Imana mbona ariko ari umugambi w'Imana kwa Aburahamu bari bo bazagaruka gutura hahoze ingobyi ya Edeni ari mpamvu kino gihugu nkunze kubivuga ntabwo gisanzwe kandi amahanga menshi arabizi n'abaje gukoloniza kino gihugu buriya akenshi mu ishuri ko twiga ngo abazungu bageze mu Rwanda ngo wa mbere ngo ni Oscar Bomani undi ngo ni Von Gotseni ntabwo bageze hano mu Rwanda mbere abaje mu Rwanda mbere baje mu gihe kimwe za magana 850 na 40 gutyo ari nk'umusirikare witwa John Speke w'umunuza w'umwongereza n'abasirikare baje zari za maneko abitwa ba David Livingstone nibo bakoze no karita ya Afrika mbere ko ijya ku meza ya Berlin baraje baneka icyo gihe ngo Bibiliya imaze gusohoka mu Budage Bibiliya imaze gusohoka iba imaze gusohoka babona map ibaha amakuru batari bafite bavuga ati rero hari n'utubonye ino Bibiliya ari kutwereka aha ni ingobyi ya Edeni yahoze sibyo aho umuntu akomoka iri kutwereka inkomoko y'uruzi rwa Nili kandi uruzi runini ku isi byanze bikunze rufite icyo rupfana n'uruzi rwasohokaga n'imigezi rwasohokaga muri Edeni sibyo aho ngaho rero ni naho Adamu yabaga n'umuntu akomoka baje gushaka ibintu bitatu ingobyi ya Edeni sibyo ubwami bwa Dawidi aho bwarengeye bwazimiriye nyine n'inkomoko ya muntu ngo baje rero baje bakurikira uruzi rwa Nili hari igitabo cyitwa ngo Ressources de Nili cy'uwo mugabo uwo mugabo niwe muntu wadukanye ingenga bitekerezo y'abahamite n'ababantu avuga ngo abahamite ngo nabazungu ngo ariko ngo birabura ngo baturutse mu majyaruguru ngo baturutse mu burasirazuba bw'isi ngo za Syria ngo baraza ngo bageze n'ahanga ngo basanga ngo bitwa babantu ngo bakavukire basanzwe ngo barabakolonize babantu ngo n'abantu bagufiya sibyo hanyuma ngo abantu barebare babazungu ariko ngo birabuye ngo urwabo rwirabuye babinduka ibikara ngo nabatutsi nabisobanura neza iyo ngenga bitekerezo nere kubya yahamite na bandi so rero icyo nashaka kuvuga ngaho nuko baje bageze n'ahangaha jowe basanga bya bintu bashakaga nibyo basanga hano ngo hari ubwami bukomeye basanga ubuyobozi bwa hano basanga ngo hose banyuze muri Afrika bajya muri Afrika nyine gutyo bayitraverize ubasanga hano hari ubwami budasanzwe ahantu hose banyuze basanga ngo imyeze mbere yabo ngo bafite Imana imwe uri kumva basanga ngo ubwami bwaho buri organize bari rero ngo basanga rero n'ubutunzi hari ubutunzi
hari amabuye y'agaciro hari ikintu cyose banjye bavuga bati rero aba bantu bafite ubuyobozi bumeze gutya uroruganize gutya abantu bafite ubutunzi bumeze gutya bafite imbaraga zimeze gutya bafite n'ubutaka bunini bumeze gutya aba bantu uwabarekera gutya bazubaka ubwami bakubaka mpire izayobora isi bakaza kudukoloniza icyo bakoze n'iki rero bimitse yanjye ngabitekerezo ya Hamite na Bantu bati abantu twasanze muri kara gace sibyo n'abantu bahabanye rwose kugira ngo bazamarane ikindi hahandi basanze bwa bwami na bwa buyobozi bari yeranje bacamo ibice batanga raporo nyine mu ntuza muri ONU muri Union Européenne yana mayibiriri mwibande hari ahantu sibyo yego n'ibindi bice bya Afrika mujye munusuraho ariko hari habe sample twasanze ibintu bikomeye sibyo mugerageze hano twabonye umutima w'isi n'umutima wa muntu karagaho dupaga gahunda kuzagahanagura icyambere mu kambu ubutaka bwako kari gafite yego ubwo n'u Rwanda bafata igice cya Kongo kinini cyane igice cy'u Rwanda ahubwo kinini bagira sorry igice kinini cy'u Rwanda bayishyira kuri Kongo yego kugira bazimanganya amateka amateka barangije bafata ikindi cy'Ubugande bagikuraho n'ikindi bagikuraho sibyo banje sasa bati dusigame ingenga bitekerezo provike bazamarana kuri butaka bukazasibangana muri ya mahanga bari abazungu bona bafite inzigo n'u Rwanda arimo joye mubona buri musu Rwanda ejo bundi umunyamakuru twarimo tuganda mubaza ni president amaze kubaza gatatu kose mwumva atari ku bundi iyo mubona isi yose ihagurukira u Rwanda mubona tuzira iki ubundi tuzira iki ku isi yose bayahagurutse wayi Rwanda buri munsi ariko navuze ni impamvu niyo ngiyo imbuto iri hano barayizi ubutaka barabuzi iki kirere barakizi physically umva spirituellement historiquement yego uri kumva rero ibyo bashaka barabizi bo barabizi ikindi urumva nandika ibitabo kameme sibyo iyo wanditse igitabo ukora za reference rero harimo nk'abazungu b'inyangamugayo nabo babanditsi bagiye bavuga bati kameme tumaze imyaka tubeshya sibyo imyaka tubeshya bakadispose ukuri ibyo bitabo nagiye mbigwaho nagiye mbibona buriya hari n'amamize hari i Burayi utapfa kwinjiramo abanyafrika bitemeye kujyamo n'abandi bagize ariko hari nk'amahirwe hari nk'abantu bagiye bajyayo akambwa ati ari makunda kuyeyo sibyo bimwe nagiye nandikamo kumwima nambwa ati nzaguha makuru wenjira mu bushakashatsi reka mbende cyangwa ngaho ne sumbaza ikindi ngira rero ngo ni ibintu byumvikana rero ariko mu mwaka mu bihumbi 2018 intumwa y'Imana Dr Paul Gitwaza nawe yigeze agaruka kuri ibi bintu yego yigeze agaruka kuri ibi bintu mu nkuru zanditswe mu bitangazamakuru nyine muri iryo jambo yavugaga avuga ko Apotre Gitwaza yifashishije ririya somo riri mu itangiriro kabiri ibice 14 asobanura ko imigezi yari iri mu ngobyi ya Edeni ivugwa muri iri somo yose iboneka mu bihugu bya Afrika ariko ngo abanyaburayi basobanuye Bibiliya mbere barayigoretse bavuga ko iyi migezi n'ibihugu yari irimo biherereye i Burayi ahitwa Mesopotamiya ni bya bintu nyine wari uri kuvuga yabivuzeho ibintu birebire ariko wenda reka dusome agace wenda igika kisa n'icya nyuma gusa Apotre Gitwaza yavuze ko igihe kigeze kugira ngo Imana ihagurutse abanyafrika bafite ukuri muri bo maze ibambika imbaraga n'ubwenge budasanzwe bakore ibidasanzwe babashe kugaragaza icyubahiro cy'Imana kuko ngo abanyafrika nibo Imana izaheraho igaragaza icyubahiro cyayo ngo Imana igiye gukoresha abanyafrika mu kuvumbura ibintu bidasanzwe mu isi ku buryo bazakora ibirenze intekerezo n'ikoranabuhanga abatuye isi bose babibona bagahita bahamya ko ari Imana irimo kubakoresha bityo icyubahiro cy'Imana kigasesekara mu isi yose ko Afrika ifite Imana niko ubu n'ubuhanuzi bwa Apotre Gitwaza uko Gitwaza ari umuhanuzi koko umuntu wamanuye koko umuntu yaguhanuye pe ni wowe yavugaga niko yavuze yuko ingobyi ya Edeni ati biranye kuvuga ngo yahoze muri Mesopotamiya yego ni ibintu bya falsification y'abazungu yego bashatse kuzimiza ayo mateka
ariko yahamije yuko ingobyi ya Edeni rwose shaza ko gitwaza wiri muri Afrika gitwaza ndamwemeye wese uruwe cyane gitwaza kabisa anavuga ko vuba ubwo yabivugaga muri 2018 umwaka ngira ngo wari urimo urangira uziko icyo gihe nandi muri bwa bushakashatsi nanjye ndangije kabisa mbugeze ko avuga ko ingobyi ko hazaza abantu Imana izahagurutsa abantu we yavuze gusa ngo baza bavuga ukuri ari kuvuga ati arebye yari muri Afrika gutyo urumva ko Kameme bibura nubwo atabashije kumenya point sibyo ariko Kameme urumva ko yarangije navuga ati ibi bintu Imana izahagurutsa ajya ngo izagurutsa abantu bafite ubwenge abantu bafite bayishuri cyo cy'Uwiteka bayishuri cyubayo cy'Uwiteka yavuze ko abanyaburayi bakoze ibyo bagamije kuyobya abantu ngo bemeze ko Edeni idashobora kuba muri Afrika ati aho yego burese gato jewe hari theology nigeze kwigaho yego sibyo noneho bakwiga iby'inzuzi enye zaturukaga kuri rumwe kuko ubundi ruruzi ni rumwe nuruzi rumwe rwaturuka rwigabanyagamo imigezi ine none bakavuga ngo umugezi ngo umugezi ngo wa Pishoni nusoma itangiro kabiri umurongo wa 14 cyangwa 12 gutyo bavuga yuko iriya migezi ubundi bari kuri Pishoni kuri niyo nini bakavuga iyo theology kabaho n'umugezi wa Gihoni ngo imigezi yabaye disappeared yarazimiye none ngo hasigaye ngo umugezi gusa ngo wa Ntuza ngo wa Ufurate no wa Tigre n'ubyo theology ni theology kugira ngo isebanya ibimenyetso ukibaza ngo uruzi rwa Gihoni bavuga ko rwatraversaga kushi yose kandi kushi bavuza kushi bavuza Amerika Afrika na Ntuza na Havira ni gice cyande nacyo cya Afrika y'ubungubu uri kumva ariko hakumwe n'icya Amerika amajyepfo cyese itacika mu bice ukibaza wa mugani inzuzi zarazimiye n'umutaka zari ziriho burazimira ku buryo ariko mbone byari binyoma icyo kintu kabisa apotre yavuze nicyo ubundi kamweje we je ninjira mu bushakashatsi narumiwe ntuze apotre ibyo yavuze nk'umuntu uziri kuba ngo yagurutse ku nyungu zabo ariko Imana izagurutsa abashakashatsi we yaruso reka nsoma kakana yavuze ko abanyaburayi bakoze ibyo bagamije kuyobya abantu ngo bemeze ko Edeni idashobora kuba muri Afrika idashobora yagize ati icyo bashaka no kumvikanisha ko Edeni itaba muri Afrika ibyo mu mashuri ya theology yo muri Afrika barabyigisha kuko abasobanuye Bibiliya n'abayimenye mbere n'abanyaburayi iyo bajije umunyafrika aho Edeni yabaga arakubwira ngo ni muri Iraki nabize theology benshi niko babizi Apotre Gitwaza yavuze urugero rw'ubushakashatsi bwavumbuye ko igufa ry'umuntu wa mbere ryavumbuwe muri Afrika avuga ko uwo muntu ari Adamu nubwo abanyaburayi bigishije bakanga kumwita Adamu ako kantu keza urumva aha yagize ati igufa ry'umuntu wa mbere ryavuye muri Afrika kandi uwo muntu yari Adamu ariko bamwise ngo ni Australopithèque banga kumwita Adamu kugira ngo batujijishe ikindi yashingiye ahamya ko ingobyi ya Edeni yari iri muri Afrika nuko abimukira ba mbere bavuga muri Bibiliya bavuye muri Afrika bajya ku yindi migabane urumve akakantu karakomeye gawe na muve wavugaga ati kwimuka kwa mbere kwabaye he si muri Afrika abantu ba mbere bavuye muri Afrika bajya iburasirazuba Bibiliya irabivuga ngo baba ni Murodi bajya i Babuloni bavuye muri Afrika yongeye gushingira kuri zahabu zivugwa muri iri somo rya Bibiliya avuga ko i Burayi nta zahabu zihaba byerekana ko ahantu havuzwe mu itangiriro 2:11 ari muri Afrika kuko ariho haba zahabu yagize ati i Burayi se haba zahabu iba muri Afrika uwadutanze Bibiliya yayitubwiye uko yishakiye Gitwaza yavuze ko abanyaburayi bemeye Bibiliya kera bamenye Bibiliya kera cyane ndetse batangira gukoresha ubwenge buyirimo mu gukandamiza Afrika no kuyinyaga imitungo kamere Imana yayiremanye ati bamaze imyaka 1000 bazi Bibiliya twe tumaze imyaka 100 gusa dusomewe Bibiliya tumaze imyaka 20 cyangwa 10 gusa dutangiye kwisomera Bibiliya ari bo bamaze imyaka 1000 baramenye ubwenge buba muri Bibiliya barahumutse
none baradukoresha uko bashaka. Gitwaza yavuze ko ikibabaje ngo nuko abitwa ko bazi Bibiliya muri Afurika iyo babwiye ibintu nk'ibi byacuritswe ngo barakubwira ngo byihorere kuko ari ko abantu babyizeye bakaguca intege kugira ngo utavuga ukuri. Urumva intumwa y'Imana nayo yatanze ukuri guhuye n'ubu bushakashatsi bwawe rero nawe muri iki gitabo azahita avuga mu ndimi ajya n'indi wateruye wa mwana aravuga ati noneho mwana sezero umugaragu wanjye Simiyoni ni Simiyoni ateruye akana Yesu yabati uyu do sibyo urumva nawe mu by'ukuri we yarabisobanuye kamubwire Joel sasa rero ntuzi ko yavuze nka profesi ngiye nagiye mbona noneho sasa rero n'abashakashatsi bavuga ko gutya scientifically abivuze spirituellement kandi kuko ariko ntuzi arimo na science da ko na science yizemo yizemo na science dore ko yizi cyane niyo ari kwigisha inyigisho ze ntabwo abura mu science yego uri kumva rero none hari nabanditse rero ibitabo bavugisha ukuri urumva kameme we yavuze akantu katuma mvuga ko ibi bintu Apotre Gitwaza yavuze Dr Paul Gitwaza bihuye n'ubushakashatsi bwawe yego yatanze urugero rwa zahabu izi zahabu rero kandi hari ahantu hari zahabu henshi ari mu Rwanda nabikubwiye ngo bantuza buriya nk'iyo mvuze John Speck uyu minisitiri wa mino umwe wacu wa dogiteri wabizi ko byo noneho sasa ni n'amateka n'iswari y'u Rwanda ingenga bitekerezo babibye hamite na bantu uri kumva bose bari batinye iki ubuyobozi bari babonye n'umutungo uhari sibyo buriya bira yavuze ngo ububirigi bumaze imyaka ngo 100 ningahe bugize bushaka gusenya u Rwanda perezida oya ni minister Bizimana sibyo Jean Damascene uri kumva ati bamaze imyaka bashaka gusenya u Rwanda buriya ni party y'icyo kintu nari mvuze uri kumva na perezida kuvuga ngo isi yose iyo muri isi yose ibahuruye ibishaka iki si ubihuruye inama y'ibere irangiye bahise babwira mu Budage bese bworiza Richard Kanti genda turebere kuko nimba isoko ya Nili iri mu Rwanda uturebe nimba ibyo ba Bismarck bambesori ba John Speck bavuze ari byo sibyo ubundi ushakisha n'uburyo winjira mu nzego z'u Rwanda ntuzi ko yabaye president wa Kigali se Richard Kanti ntuzi ko yabaye umuyobozi n'urwo namize yiwe ibintu nk'ibyo ngibyo so rero cyo ngubwira abanyaburayi bafite amakuru kandi Joel abanyamakuru gize kubaza umukuru w'igihugu ati niki kintu warara udafite ukababara ati namakuru ati niki kintu wabura mu buzima ukababara abantu babazi ko agiye kuvuga famille ye kuko bazi ko ayikunda cyane niki ati kintu cya nabura kikambabaza information namakuru rero Bibiliya ya mbere Joel yasohokeye mu Burayi mu gihe cy'Magana 450 isohokeye muri mashine ya mbere y'umugabo witwa Gutenberg gutyo arayisohora iri mu Kidage niyo ntuza yaje gufata Martin Luther nawe uriya wazanye uporoso ayihindura yayibonye mu Heburayo ayishyira mu Kidage maze kujya mu Kidage barayisoma sasa niko batangire sasa kwinjira mu maneko n'ikindi so rero bamaze kumenya makuru wa mugani baravuze ngo isi tugomba kuyikoloniza Uburayi nabwo afite gahunda cyane nagwegura ariko bwari bukomeye cyane mission yari ikomeye Uburayi bwatangiye kuvuga ngo tugiye gukoloniza isi bamaze kubona makuru ari authentique yego bakuye muki muri Bibiliya sibyo barangije rero buriya na Bibiliya izi theology nyinshi cyane burya impamvu zidahishura umutima w'ubutumwa bwiza nyakuri nuko ziri munsi y'umurongo wa gikoroni so rero urumva mu byukuri ibintu Apotre Gitwaza yavuze vraiment ahantu nanjye ndemeye kabisa ibyo bintu nibyo ariko noneho rero Imana ishimwe ko yasoje avuga ati Imana zahagurutsa abanyabwenge abantu bagira ubwo buntu kubw'ikiro cy'Uwiteka so rero jo twaragurutse kandi sije yenyine hari nabandi nimva gutyo ntibagira ngo ndi kwivuga gutyo yenyine hari nabandi batandukanye
sibyo hari n'abandi bari kwandika twanaganiriye ku bintu nk'ibi ngibi ntabwo ari byo nyine ikindi kabisa urebye umva we Imana iri guhisha ibintu byinshi cyane iri guhisha ibintu byinshi ikindi icyo kintu Joel cyo kuba ngo cy'inzuzi gicanga abantu reka nyivugo gatoya nubwo tuzabijyamo mu buryo buri detaye Joel iyo tuvuze gutya tuvuga uruzi rwa Ufurate uruzi rwa Edekeru none se bamugani iyo ntuza iri hehe ubundi katubwira abantu Joel kera isi yari gabanijemo ibice bingahe bibiri yego sibyo isi yagabanijemo ibice bibiri igice cy'amazi n'igice cy'iki n'igice cy'ubutaka reka nze somera abantu Bibiliya itangiriro igitabo kitangije igice cya mbere umurongo w'9 no na 10 navuga ngo Imana iravuga iti amazi yo munsi y'ijuru ateranira hamwe ahumutse yaboneke biba bityo Imana yita ahumutse ubutaka iteraniro ry'amazi ryita inyanja Imana ibona ko ari byiza mu itangiriro abantu bumve yuko nituvuga ibi ngibi bakahita bareba isi y'uyu munsi u Rwanda rw'uyu munsi Afrika y'uyu munsi kera isi yagizwe n'ibice bibiri Imana mu matangira ari nayo Imana ikize iyo ngobyi hari igice cy'amazi kitwa inyanja gusa n'igice cy'ubutaka gusa ibiyaga bya bitarabaho ngo Lake Victoria ngo Lake Tanganyika bya bitarabaho sibyo rero icyo gice cyitwa ubutaka cyarimo uturere tune cyangwa se twakwita imigabane ine cyangwa se twakwita ibihugu bine utwo turere tune batega amatwi kano kantu wone se tuzabidevelopa ubutaha ariko akantu bakumve neza agace kamwe kitwaga Edeni cyangwa se akarere kamwe aho karere ka Edeni niko kavagamo umugezi umwe wigabanyamo ine ikajya mu tundi turere dusigaye akandi karere kitwa Kushi akandi karere kitwa Havira akandi karere kitwa Ashuri uyu munsi Ashuri ni cya gice cyavuye mu mugabane w'iki wa Aziya kana barakumva yego niho hari na Mesopotamia ya kera ariko bamenye uko hari na Edeni reka mbisomera abantu itangira ibice bibiri itangira ibice bibiri umurongo w'8 Uwiteka Imana umurongo wa 10 umugezi uturuka muri Edeni unetesha iyo ngobyi uwo mugezi uvamo wigabanyamo ine umwe witwa Pishoni ari ugose igihugu cyose cy'Havira kirimo izahabu kandi izahabu yo muri icyo gihugu ni nziza babanza ku mugezi wa Pishoni iyo niho hari ubwo nuwuhe ukurikije imigezi soka muri reka soze iyo niho hari ubushishi buva ku giti bwitwa Budora n'amabuye yitwa Shohamu undi witwa Gihoni ari ugose igihugu cyose cy'Ikushi undi witwa Hidekeru ari uca imbere y'igihugu cyitwa Ashuri uwa kane witwa Ufurate urumva imigezi ya nyuma nta nubwo biri yitindaho cyane nina idekriva iva ko gusa inyura hehe muri Ashuri sibyo uture tubonye tune hari akare ka Edeni mbe na mbere kavamo umugezi umwe wigabanyamini sibyo uwo mugezi wigabanyamini harimo umugezi sibyo uva mu ngobyi ya Edeni ukava no muri Edeni kame bien sûr harimo ukatraversa muri Ashuri hamwe muri za Mesopotamia uri kumva ntabwo rero umugezi wo mu ngobyi ntabwo wavaga mu ngobyi yo muri Ashuri abantu bacyumve ntabwo wavaga muri Aziya ahubwo hari akarere ka Edeni uwo mugezi uvamo mu ishami rimwe mu mashamane ukabona kujya hehe iyo ngiyo muri za Ashuri ubwo wabishushanya gute rero ukabishanyiriza abantu nta mugezi n'umwe uva muri za Aziya uva no muri Burayi uvi nahangaha imigezi yose yo kwisi ubundi hano kera biriya bice bya Aziya na za Misiri ya kera kano gace k'iwacu Yesaya yaga hano bavuga ngo ni hakurya imigezi ya Ethiopia hano bahitaga muri Rwanda byavuga ngo ni isokero ry'amasoko yose akwira ku isi sibyo reka ubyumve rero twature tunire maze kuvuga rero sibyo akarere ka Edeni karimo n'ingobyi habamo n'uruzi rumwe akarere ka Havira akarere ka Kushi n'akarere ka Siriya ka Ashuri nyine kera bikiri ubutaka bumwe sibyo uwo mugezi watukaga muri iyo ngobyi ariho hano hari ataracikamo ako karere nyine ako karere ka Edeni
rimwe ngize kuvuga nimba na perezida w'u Burundi ariko yavuga ko icyo yavuze nicyo kuko hari mundi hari muri Edeni ariko se hari mu ngo bya Edeni nacyo bacyumve neza nyuma rero kera isi yaje gucikamo ibice urumva Pishoni isi taracikamo ibice umugezi wa Pishoni ubundi muri teology Pishoni bivuga ni Kigiriki bivuga umugezi wagutse kurusha indi n'uruzi rwagutse kurusha izindi zose uruzi rwagutse kurusha izindi zose n'uruhe Nili ntago ari Nili habwo ni rwo ruzi ruri yego ariko rwagutse cyane muri Algeria ni ntuza ni Amazon ni Amazon ni Fleuve Amazon noneho muri Afrika uruzi rwagutse sibyo ni Fleuve Congo yego nibyo uruzi rwa Congo bivuze ngo Fleuve Congo niyo Pishoni ya Afrika tugiye mu rurimi rwa Bibiliya no muri Bible yanditsemo Fleuve Pishoni y'isi ni Amazon none kabaza ngo se Amazon na Fleuve Congo hari aho byahurira n'u Rwanda yego rwose kubera iki reka mbikwereka kera hari umugabo witwa Wegener Alfred n'umushakashatsi kabisa werekanye uko isi yari imeze sibyo uko isi yari imeze itaracikamo ibice hari geography twiga kera twiga ibice ngo bya ngo derivé de continent aryo bita continental drift uko isi yaje gucikamo ibice yego sibyo noneho uyu mugabo no mu bitabo naje kwerekana yaje kwerekana isi ya mbere sorry imigane ya mbere yari minini cyane twaga za supercontinent atari ngi dufite uyu munsi hari nk'umugana wa kera witwaga Varubara undi witwa nagiye byandikano byose mu ntuza uwanyuma witwaga Pangea waje kuvamo na ntuza na Gondwana ngane wa Gondwana Joel nawe ugende ubirebe neza ufate Amerika y'Amajyepfo sibyo uyicomeke kuri Afrika leta bihura kera isi kiri ubutaka bukiri bumwe yego sibyo byari bikiri bimwe kera burya ishyamba rya Amazon byari rimwe n'ishyamba rya Congo sibyo kera yego uyu munsi ishyamba rya Amazon iyo shyamba nini ku isi irya kabiri ni irya Congo iyo ukuyemo rero hataba ikitwa plates tectonics sibyo nyine bitaratandukana iranyanja ya Atlantika nguzemo hagati kara gace kose Amerika y'Amajyepfo na Afrika bitwaga Havira bitwaga Havira iyo ngiye kubihuza rero uko byabimeze uvanyemo inyanja ni nacyo uyu mugabo yakoze natwe twari tubikora nko kugerageza kunyaguza isuko yimeze abantu babirebe bajye ku ikarita bajye muri Google basacinge barebe Amerika y'Amajyepfo barebe na Afrika neza yongeye kubicombekanya neza bitabihura bigihura rero kera Fleuve Amazon ariyo Pishoni ntabwo yavaga muri Peru hari muri Amerika y'Amajyepfo yahitaga ihura n'iki ihura na Fleuve Congo Fleuve Congo urabizi ikomoka mu burengerazuba bwa Nyungwe yego kuri Nili ya Nili muri Crete Congo Nili mu gice cy'iburengerazuba yego niho neza irasoka ikomoka uri kumva yego none rero Gihoni rero Gihoni rwose muri teology barabizi ko Gihoni niyo Nili waruzi rutaraverisa iki rutaraverisa kushi yose kushi ariyo Afrika nyine muri kushi kera Afrika yitwaga kushi uruzi rwa Nili rwa Nili niyo Gihoni uri kumva inzuzi nini ku isi uruzi rwa mbere nini ku isi ari narwo rurero nyine ni Gihoni ariyo Nili ikomoka he muri Nyungwe mu gice cy'iburasirazuba hanyuma Pishoni igakomoka muri Nyungwe mu gice cy'iburengerazuba uri kumva ariko kera urumva tubonye inzuzi ebyiri kera rwari rumwe rwitandukanye rumaze kugera kuri ariko kuko isi yagiye yangirika kubera za continental drift cyane uri muri science ya geography na za geology noneho iyo tugiye mu mateka y'isi yoyo abantu basome itangira ibice bibiri mu ngo 25 bumva uko bavuga sorry ibice 10 25 kama basomere bone se ntibiye byinshi cyane tuzabidevelop neza ubutaha 10:25 bavuga Eberi yabyaye abahungu babiri umwe yitwa Peregi kuko mu gihe cye ari imisi yagabanirijwemo kandi muri umuna we yitwa Yokitoni nyuma y'umwuzuri
no arimo kubyara abana n'iki bagiye kubona babona isi habaho ikintu cyitwa nyine za continental drift habaho gutandukana ku isi ikikamo ibice sibyo babona igice kimwe kigiye mu burengerazuba bw'isi aricyo igice cya Amerika babona ikindi kigiye mu burasirazuba bw'isi ariyo iriya za Aziya Ubuhinde n'ibiki igice kigiye mu majyaruguru hariya mu Burayi n'iki bavuga ko umugano wasigaye ari ngo ari Terevieje ari Afurika nubwo nagiye ibonekamo uduce kuko hagiye hazamo ibiyaga n'iki kumbe n'ibyabagaho nyuma amazi agenda yinjira isi isa nk'itandukanye ariko umunye ko muri Bibiliya bavuga ngo umwuzuro urangiye sibyo isi ishitsemo ibice hari umwana bitiriye icyo kintu kibaye mu isi witwa Pelegi bati isi ishitsemo ibice singi bimaze kubisoma se muri science rero nibyo bavuga ngo ni continental drift nibyo uriya Wegener Alfred yanditse avuga ati yarimo akora n'amateze ye avuga ngo nimwongere murebe nimufate Afurika mwongere muyihuze na ntuza hano naberekanye yerekana ko amashyamba aramwe n'amabuye y'agaciro namwe n'ubutaka ni bumwe ati n'inyamaswa kera reba inyamaswa yahe muri Amazone ziri no muri fleuve ziri no muri forêt ya Kongo sibyo n'uruzi rwari rumwe ya pishoni nyine nimwe yakomokaga hano muri kano gace nyine amazi yose yaturukagamo none rero ya Ufurate yabo bavuga Ufurate bavuga ngo niyo isigaye ngo yarukariza ingobyi ya Edeni ubundi umunsi urebye hariya muri za Turukiya cyangwa se bya bice bya Mesopotamia ziranzu zisa nk'izihuza amasoko gutya dore zimeze gutya abantu bazirebe ku karita noneho rero buriya butaka zikomokaho kera bugifatagera Afurika ubona yuko nazo zivana amasoko hano zikabona gutemba zigiriye ariko ihuje ubutaka usanga nazo zazaga zigakura isoko hano mu Rwanda muri kano gace mbere yuko zigera zigatemba muri Ashuri nyine nazo zakomoraga isoko hano neza nko ku makarita uhitubona neza ko ahubwo igice cya Edeni cyarahishwe ni kano karere hanyuma ingobyi ikaba mu Rwanda by'umwihariko ariko nese nibyo twazajyamo mu buryo w'idetaye tukabibwira abantu kuko umunsi wavuze ko tudatinda cyane nubwo tubuze bitari bikeya ntabwo ari bikeya ariko byari bikeya nuko bimeze birasobanutse noneho rero nyine n'abaheburayo baje gutuye nahanganga kubaje harakaruka y'agacanga banatetse mu gikuru uri kuducanga abise bari yana bazungu twebwe turabirabura uraduhuza uti yajya mbira abantu no yabyaye abana bangahe batatu sibyo umwana witwa Hamu bivuga black umwirabura ntuza Shemu bivuga sombre sibyo Shemu niwe musekuruza w'abaheburayo bose uri kumva hanyuma ntuza Jafeti bivuga umuzungu kuri abazungu bose bakomokaho nabigo by'ura byose nibyo abajafeti muri cyo gitabonerekana uburyo isi yonge guturwa bundi bushyashya n'uburyo bagiye bigarurira isi mu ntuza rero Afurika ituwe Shemu niwe wigaruriye Aziya gutyo mbere ariko uyu munsi ntuza Afurika ituwe n'umuryango wa Shemu n'umuryango wa Hamu nubwo wenda se no waragabana yavuze yuko Afurika ari ya bene Hamu sibyo none se Nowa yari umwirabura n'abadamu barabirabura bose nagiye mberekana mu hano Adamu yari umwirabura abanyarwanda Adamu bivuga Adumayi Adumayi bivuga ibumba ry'umukara kandi Imana yaremye umuntu mu gitaka igitaka waremwemo usa nacyo hari igitaka cy'ikizungu wabonye igitaka cy'ibrawuni sibyo uri kumva Adamu bivuga ijambo by'umwimerere mu gihe bivuga Adumayi Adumayi bivuga ibumba ry'umukara rero Adamu yaremwe mu ibumba ry'iki ry'umukara yari umwirabura n'umunyarwanda harya ngo mu nduga ni wowe moya no ndi kuvuga ubushakashatsi bw'ejo bundi busimbura bumwe bwo muri Tanzania na za Ethiopia na zandi bavuze yuko umuntu wa nyuma Adamu na Eva wari abanyenduga ari abanyenduga mu Rwanda ariko bakomoka hehe mu ngobyi ya Edeni hari iwanyu yego kugira ngo ni ibintu byumvikana cyane abakristo bakunda kuba abantu batsimbarara cyane ku bintu bigishijwe kera ntabagutera amabuye bavuga ati ibintu uzanye ni ibiki gutera amabuye biba mu buryo butandukanye yego ntabwo mvuga gufata amabuye ni kubyumva icyambere abantu ubundi bushakashatsi bwaje buvuguzwa n'ubundi yego nabo bazabukora sibyo iki gitabo nagikoze nyiyuza mu nzego zitandukanye zitari zinjije inzego z'abantu n'inzego zindi zishinzwe ibyo ndi kuvuga by'amateka sibyo
igitabo baragisoma uri kumva noneho rero ufite kugisoma wasanga ubushakashatsi bubeshya ukabuhinyuza sibyo noneho abantu baterera amabuye by'ubujiji ari amabuye igihe simba nyitayeho kuvuga ngo ibyo uvuze ngo ni ibinyoma ibyo ni ubujiji ntabwo ari iby'abantu bazi mu bundi umuntu muzima umuntu sibyo ikindi Joel nk'uko wese n'abantu benshi babizi nuko amateka yacu abigaragaza amateka twandikiye n'abakoloni ibyo yatuzaniye turabizi twese icyo mpunze kubwirana nabwo ngo hari gucya nkuko raporo yavuze ngo ikiro cy'Imana kigiye guhishuka ni ibintu tuzi twese kandi sinawe wenyine mfite abantu bandi b'abashakashatsi no muri Rwanda no mu mahanga bati ibyo ngibyo uko niko kuri sibyo Imana ishimwe ko yamana ubushobozi igitabo nyandika mu Kinyarwanda hari n'abambwa ati hari abana bacu bavukiye mu hanze batazi Kinyarwanda kizasohoka mu zindi igitabo kirahari ngiki mu Cyongereza nacyo kirahari no mu Gifaransa kirahari kizasohoka mu kwa nubwo nigeze kuvuga amakuru mbere nkimara kuyashyira hanze ariko byasabye ko nyanyuza mu nzego zitandukanye n'umuntu batandukanye numve uko bafiringa numve uko babidijera numve uko babyumva sanga mu byukuri iki gitabo nicyo cyagiteye mu Rwanda kiboneka hehe rero abantu bazabishaka pe ndi ready yo kubishyira mu maribura atandukanye ariko mu ngubu ababishaka barampamagara muri no minsi nanjye bajye bampamagara n'abaguhamagara rwose kigura ngahe bazabimena amafaranga make cyane abazakuvugisha uzamenya ibiciro yego bazamenya ibiciro yego iyi ni episode ya mbere pastor reka rero tugushimire pe tugushimire ku bushakashatsi bwawe kandi tuzakomeza dushure n'ibindi tuvuze introduction y'iki gitabo wakoze cyane ko twitaba no kutuganiriza mwakoze cyane umuryango mugari w'iyobokamana TV kandi turabakunda cyane amen